Aroti nabite ugeze he shabura ihute agiye kugera hano ntagutange hano sibyo sawa uno mukobwa rero yitwa Tina inshuti wanjye nyine namubwiye yuko shira ari buze kunsura ubwo nawe araje kugira nyine aze kumubona yahoraga mbaza oyi shira wawe karibu menyere uje ntabwo hakinze ariko ari ibintu ntabwo hakinze cyane udakinze niwe amakuru ye muko ni meza ariko nicaranye na mushiti wanjye nicare pe tukuzanira amazi se kuma hagaso nta na kimwe nshaka ndahazi watinza ariko ntabwo utinze cyane ntabwo ntinze cyane kugutanga tuvuganye ndi hafi gusa mfite amatsiko yo kumubona yizera ko asobanutse yego ntabwo umukobwa wanjye yashaka umugabo udasobanutse ndabizi wabaye ku rusengero ni umukirisitu arakijijwe nubwo tuba dushaka mu rugo rwacu ko natwe turakijijwe kuko ushatse umugabo udafatika udakijijwe wazabyicuza nawe urabizi ko utamwongereza mu rugo mama ntugire ikibazo kabisa oya nawe arasobanutse none se muko amakuru yo mu rugo iwanyu se mumeze neza twe tumeze neza nta kibazo nakubona ari namwe ndi kubona mumeze neza ndi kubona mpamagaye uretse umwita karamibe ugeze he sawa nyine ba mama baragutegereje n'umushuti wanjye witwa Tina mba mbese sawa karibu ntabwo wakinze Jesus Come. baby Yes. niwe mbebe se wawe n'ubu Komere wawe ndabona akazi. mbaza Yamaye. Tangiye niwe mugabo ufite Komere nta birenze tu. mani iri Ubigutunguye. yewe Eh, ni umusatsi se cyangwa ni Franci no musatsi wanjye. Yamaye. Mere kukuyeho. ibisa n'ibiki wambaye ni amaraso y'ingurube Ibisi babyita. Ibi ni ibigezweho. ariko mbega umugabo yesu mbega umugabo yemuko oye egera hano Yamaye nkanda. umbwire weho Uyu mumere ndabona twose. yego yesu we yesu Waje waconje ariko. yewe ndabona mbe ni niki Aha. yego ibi ni ibiki yego byo kwa shitani none se nguru umukwe rero Icara tuganire. sinakwicarana nawe so wumva ubwo nta nda ufite kubona sinzi haguruka ndebe haguruka ndebe yego myenda Jumanzu deba ariko siho erori hayiga mana we Mary izi bazita subwo ngire nkori izi ni drip. kandi ndaje mubwire gatoya Mary izi ni drip kabisa. Se Mary wawe kuzeni nginenzi kwari gengo none nese dore giginaje nje kiteze urikona ari imbeba yeri kusaba abamiri nizuko ndiyo me come on abamiri banyu bameze gutari abamiri baba tazi drip umuntu ndumva yanakuhagira umuntu yanamwuhagira kuko sindabona umugabo umeze utye mugabo babari umvira ego yemo haguruka umukurikire ntabwo namushyizeho amazi kurikirana iva n'ibishano nta soni barangije mu muryango ingegera gusa
Ngegera yewe mbega nje nasize napfuye nashize hano nubisaba kumwana. Ese ni weshe Oya sindiza amahera yatora. Narindi guseka ariko namukobwa aransereje. Nyata naguhamagara byibuse ariko rero ariko uzahinduka nyuma. Uramugabo ufite umusatsi wa yango ninjwiriza abatwa. Ese ni ngombwa gusanga umukristo gusa yasanga umvaga bakamuhindura. Yewe tata wembe igipantaro ya. Ariko yazamuhindura nyama. Ako numwumvisara hano. Nanyaraje ndumirwa nasese napfu. Ego yambara amarase y'inkweto nyo yagize imikanda. Ariko rese asi yaguhamagariye arazafite akagabo k'amafuta. Nge ndababaye gusa. Guys, ababyeyi muri kugera hano muri Amerika mukandavura kubera inzoga rwose mwihangane. Hariho nagiye kubona mbona nasanze ari kurwanira hanze gutya ari gukuramo umuhungu we ipantaro. Ari kumukuramo ipantaro umuhungu we yibyariye. Kambashyire iyo video namwe mwihera ijisho. Kuko ibi bintu nanze kubiceceka. Mimi hivi yote niko na barada kesho dakia muonesha hii video hii. Atakatala kama sio yeye. Mbona naona? Balichamanaka tena na mama Kito. Alikatala yeye huyu. Pombe yake tena walichamana na mama Kito akatia mkani. Huyu mama atai. Sasa huyu ndio shakuwa shida. Niache sasa. Yomba toka mule yomba. Niache. Sasa huyu zazu ndio anakuwa na shida. Nishakwambia uniache. Tunalumia. Niko na wewe. Nishakwambia uniache. Zazu toka yako pale. Wafikiri. Sikianisha kwambia. Nilikwambia ni wewe. Nani kaka yako? Nilikwambia. Ndio. Kama nimekuta kani kama. Alafu kanini naweza nipatia watu rekodi. Nilimwambia polisi. Wewe bishie kwanza pale. Mimi ukinishirikisha hapa mimi unanijua. Mimi hivi yote niko na barada kesho dakia muonesha hii video hii. Atakatala kama sio yeye. Mbona naona? Balichamanaka tena na mama Kito. Alikatala yeye huyu. Pombe yake tena walichamana na mama Kito akatia mkani. Huyu mama atai. Sasa huyu ndio shakuwa shida. Niache sasa. Yomba toka mule yomba. Niache. Sasa huyu zazu ndio anakuwa na shida. Nishakwambia uniache. Tunalumia. Niko na wewe. Nishakwambia uniache. Zazu toka yako pale. Wafikiri. Sikianisha kwambia. Nilikwambia ni wewe. Nani kaka yako? Nilikwambia. Hatari pe shida. Ona wanaume mapatano zinataka shukia chini ya nini? Uko mnini lakini? Ai. Uko mnini lakini? Zone na huyu yeye mwende na huyu. Huyu. Mwende na yeye mwenye. Si. Yeye niko na kimano hapo kia kisi. Nisageleka basi kwa bandua kimano cha. Ona. Yo!